Ubu se uracyavuga iki kindi? Nta n'isoni reka. Erererere, wabuze n'ibyuya mbese, watutubikanye. Ariko ye sha, ubugabo si ubutumbi koko. Ubu se uratutubikana ukoze iki? Amasegonda 2 n'umuntu wari ufite n'ivuzivuzi wari ufite, wampaye, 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 ntabwo ishyano n'abatwa kimeze gusa. Nta kintu nkoze buriya. Ukoze iki se? Nk'ubu ukoze iki? Ukoze ibishitani. Ibishitani ntabwo biba binasengeye buriya. Wakubona ukungana, wakubona, uzi ko umuntu akurebeye inyuma yagira ngo uri umuntu w'umugabo ufatika, uri umuntu ufite imbaraga, wagira wakora ni. Ariko iminota 2 nayo ni myinshi rega, ntuyisuzume. Iminota 2 ugejejemo, wavuze amasegonda. Uzi ko uyu muntu byibuze ageze ubu yavuye hano. Wavuze amasegonda nk'ay'imbata kari papa. Ugereranyije n'imbata? Yesu, Imbata naba n'imbata. Imbata irurira igahita imanuka, byibuze natinzeho. Watinze ute? Watinze ute?